Nagiye urugamba rushyushye, mama wambyaye muteye agahinda. Ese kuki ubundi byarinze kuba itegeko iyo babirekera uko byari bimeze? Yes, bakavuga bati iryo tegeko si ngombwa ngo birirwe baritora, kubera kuvuga ngo bayishyireho ngo igihangano cy'umuntu ngo kizajya gicurangwa bimeze nk'aho ari ku ngufu. Aha, bakunzi ba Iwacu TV, mwiriwe neza. Ubasuhuza ni wa wundi, ni Rutikanga. Muri uyu mwanya rero, mu kiganiro Buri Muntu n'Impano Ye, dufite umutumirwa. Mugiye kureba umutumirwa agiye kubagezaho n'ibintu bidasanzwe, aho agiye kudukorera k'umurya w'inanga. Uwo nta wundi ni Ntujye kure, ntujye kure, kandi ntiwibagirwe gukora subscribe, ngo wibagirwe gukora share, wibagirwe gukanda akazogera, wibagirwe gushyiraho comment, kugira ngo tubashe kumenya niba ibiganiro tubaha bikwiye, cyangwa se tumenye niba hari icyo twakosora. Dukeneye inkunga yawe ndetse n'ibitekerezo byawe. Ntabatindiye rero, reka dutangire ikiganiro. Hari igihe wumva ibyawe bikubabaje bikaze, ariko wareba iby'abandi ukarushaho kumirwa. Hari igihe ujya kwa muganga wumva warwaye bikaze, ariko wareba iby'abandi ugahita woroherwa. Akira ibikuriho ubona utuze, agahinda gashire, wibabazwa n'ubusa. Yakira ibikubaho ubona utuze, agahinda gashire, wibabara n'ukuri. Yes, nitwa Kibamba the Blues ubundi busanzwe, yes. Kibamba the Blues. Ni iryo zina. Umeze neza? Meze fresh. Umeze fresh? Yego. I Butare biragenda? Yes, i Butare biragenda. Yego, biragenda urebye. Nta ribi. Akazi karaboneka mu muziki? Yego. Hanyuma Kibamba, ese umuziki ukora ukora nk'umunyamwuga cyangwa ni uburyo bwo kwishimisha? Byombi. Byombi? Yego. Urishimisha, ukabikora nk'umwuga? Muri make ni umurimo? Ntaho mpombera. Ntaho uhombera? Yego. Hanyuma Kibamba, ubona umuziki wo mu majyepfo hano, by'umwihariko hano i Huye, muri Huye, ubona uhagaze ute? Bo usibye ko utari uhagaze neza, ariko utangiye kubyuka. Ni ukuvuga ngo wari wararyamye, ariko ndi kubibona utangiye kubyuka. Ndi kubibona. Buriya se ubona ari nk'iki gituma uryama, umuziki uryama ukabona? Ubundi iyo ikintu cyavuye ahantu, kugira ngo cyongere kihasubire, biba bigoranye, ariko iyo kihasubiye, kihasubira kihasubiye. Yes. Ni ukuvuga ngo warahavuye, murabizi. Yego. Murabizi za Urban Boys n'ubundi Butare n'abandi muri icyo gihe bari bakuru cyane, njye nari umwana ndumva. Bo ariko nyine bivuze ko impamvu uvuze ko utangiye kugaruka ni uko mpari n'abandi bakaba bahari, ntashatse kuvuga hano ariko nshakana n'abavuga. Yego. Batangiye kugaruka na amaraso nyine. Amaraso mashya. Mashyashya kandi ari gukora neza tu. Hanyuma The Blues, Yego. Abahanzi benshi baba bafite injyana baririmba cyangwa se bakunda. Se wowe injyana yawe uririmba ukunda abantu bakuzimo ni iyihe? Bo, injyana yanjye ndirimba ni blues n'ubundi, nk'uko nitwa The Blues. Niyo abantu benshi banzimo, ariko n'izindi ndazikora cyane, ndazikunda nazo. Yego, yaba ari gakondo, rumba congolaise, afrobeat, ndetse n'izindi nyinshi, ariko izo mbashije kuvuga byanze bikunze. Iriya ndirimbo uhereyeho uririmba ni iyawe? Yego, ni iyanjye. Yego. Iriya ni iyanjye, nayikoreye kwa producer Mediateur, ni ukuvuga ngo ni muri Asaf Record. Ni indirimbo n'ubundi nabwo iri mu njyana ya blues, ariko ivanze na country. Ngira ngo wayumvishe nawe, sinzi niba wumvishe ukuntu. Yitwa ngo iki iyo ndirimbo? Yitwa Iturize. Yes, ni indirimbo n'ubundi isaba kwituriza n'ubundi. Yarakozwe muri studio, ifite na video? Ntabwo mfite amashusho. Yego. Umaze igihe kingana iki uyikoze? Si ugira ngo ntishaje? Ukurikije igihe gishize irashaje, ariko ni imyaka ijya kugera kuri 2 ndumva. Ukurikije se igihe wayikoreye n'amafaranga wayitanzeho, yari yagaruza? Wari wayicuruza? Buriya rero gucuruza kwanjye ni ibintu bitangaje. Tuvuge urugero, indirimbo urumva ko nawe ubwawe utayizi. Ariko iyi ndirimbo yampaye ibintu byinshi, kandi wumva utayizi, n'abantu benshi batayizi. Yes. Hari abayimenye bake. Abo bantu bampaye akazi byanze bikunze, kandi karagaruje kera cyane. Kera pe, kera. Hanyuma Kibamba, umaze gukora nk'ibitaramo bingahe kuva wakwinjira mu muziki? Ubwo iyo uvuze ibitaramo? Ibitaramo umaze kwitabira wagiye uririmbamo. Okay. Ubundi jyewe ngira amashow njya nkora asanzwe mu tubari no mu mahoteli n'ahantu hasanzwe. Yego, ayo rero ni menshi, ni menshi, sindayabara, ariko uko byagenda kose ari hejuru ya 200. Hejuru ya 200. Byanze bikunze ari hejuru ya 200. Yego. Ni nk'abahe basitari bakomeye tuzi n'ahangaha mu Rwanda mwaba mumaze gukorana ibitaramo? Okay, abasitari bakomeye ntabwo numva ko baba ari, iyo uvuze umusitari ukomeye, ariko sinzi icyo ushatse kuvuga. Ni abo tuzi nyine, tuzi nk'abasuperstar. Abasuperstar, abo njye ntabwo nakoranye n'abasuperstar. Umuntu twaba twarakoranye ni nka Kode, sinzi umuzi, Faisal. Ntabwo numva ko ari umusuperstar, ariko yari umusuperstar. Ntabwo akiri umusuperstar nyine, kurumva hari ukuntu ukora ukaba ugiye mu bintu runaka, abandi bakaza bakasa nkaho bakudominiye. Numva ariwe twakoranye, reka numve abandi se, abandi byo wapi. Yego. Hanyuma The Blues, Yego. hari itegeko ryasohotse rivuga ngo ibihangano bifitiye rubanda akamaro, ibyo bihangano byemerewe gucurangwa ba nyirabyo batishyuwe. Byemerewe cyangwa bitegetswe? Nyine byemewe ko bicurangwa. Ni ukuvuga ngo kuva igihangano gihari cyarageze hanze, nibagicuranga mu Muri gahunda muri gahunda wenda zifitiye zifitiye rubanda abantu akamaro. benshi akamaro, nka gahunda wenda z'ubukangurambaga runaka, habaye ibintu runaka, habaye muri stade ibintu runaka cyangwa se ahandi hantu, ngo bemerewe ko zicurangwa. Abahanzi ntibirirwa bavuga ngo Ba kuko indirimbo nyirazo, zacu muzicuranze mutatwishyuye. Yego. Yego. Wowe iryo tegeko uraryumva ute? Okay, iryo tegeko niba ryarasohotse ari uko rimeze nyine koko, ukuntu ugenda uryumva, impamvu barisohoye, bo sinyumva neza, ariko numvaga jyewe umuhanzi hari ubwo wemerewe, ari we wemerewe kuvuga ati noneho indirimbo yanjye sinshaka aho ngaho mutampaye amafaranga. Numva ariko umuhanzi abyemerewe. Wenda nabo ubwabo bakaba babyumva, nako si wenda, ahubwo bakaba babyumva bakayihagarika, bakabireka nyine kuyicuranga aho ngaho, kuko umuhanzi yabyanze, cyangwa umuhanzi yaba atabyanze nyine bakayicuranga. Nuko mbyumva, nuko numva ibintu byakagenza ubundi. Ariko akenshi ubundi wanareba imvune z'umuntu, ukamuha ishimwe. Ugashyiramo imiyaga. Yewe, ugashyiramo imiyaga niba indirimbo zawe koko z'uwo muhanzi arizo ziri ngombwa ko zikoreshwa aho hantu, kandi ukaba wazikoresheje ziri ngombwa, wakabirebyeho. Kimwe no umuhanzi yakavuze ati: "Izo ndirimbo zanjye ntabwo nkeneye kuzumva aho hantu aho ibyo byabereye." Numva bivuze nta kibazo. Yego. Aha. Hanyuma muri aka kazi ka muzika ukora, se hari ibibazo ujya uhuriramo nabyo, ko nta kazi katabamo ibibazo runaka? Hari ibibazo ujya uhuriramo nabyo bikomeye yenda biguca intege mu mikorere yawe y'umuziki? Yego, ibibazo bica intege birahari, kuko indirimbo byo ubwabyo biragora mu mafaranga, kuyikorera audio, video. Iyo urangije rero, nabwo kugira ngo izave mu cyumba cyawe biragora. Yego, biragora kugira ngo izave mu cyumba cyawe, abantu bayimenye, bayumve, bumve ubwiza bwayo n'ububi bwayo. Biragora. Hanyuma Biragora nyine. Hariya twari tuvuze ku bijyanye n'itegeko ryasohotse ryemeza gucuranga ibihangano by'abahanzi batishyuwe. Ese yenda kuri wowe, niba wararyumvise cyangwa se niba aribwo ukibyumva, ubona ari iki yenda cyakorwa kugira ngo ahubwo ibintu bigende neza kurushaho, ari ubwo butumwa umuhanzi yatanze butambutse, ari mbega butambuka, ariko mbega ni gute we wumva byagenda gute nko kugira ngo buzuzanye n'ababa bakeneye gucuranga nk'ibyo bihangano, byaba iby'abandi cyangwa n'ibyawe ku giti cyawe? Ese kuki ubundi byarinze kuba itegeko? Iyo babirekera uko byari bimeze, yes, bakavuga bati: "Iryo tegeko si ngombwa ngo ribe ritora," kubera kuvuga ngo bayishyireho ngo igihangano cy'umuntu ngo kizajya gicurangwa bimeze nk'aho ari ku ngufu. Kuki se bakabitoye ubundi? Bakabitoye kubera iki nyine? Sinzi bo, ubwo sinzi ukuntu babigenje babitora. Ariko ubundi njye numva nyine umuhanzi n'igihangano cye bafatanye gutya, ku buryo icyo ashaka ku gihangano cye aricyo kiba. Ashaka yavuga ati: "Iki gihangano numva ntashaka ko hari n'umuntu wongera kucyumva, yakigumisha mu cyumba." Ibyo numva ari uburenganzira bw'umuhanzi. Rero umuhanzi n'igihangano cye akagicuruza uko ashaka, numva aribyo bimubereye, cyane cyane ko guhanga bimuturukamo. Niba ikintu kimuturuka mu muntu nyine, gikwiye kuba Ni igihangano mu by'ubwenge. Ehe, ibaze none mu by'ubwenge. Sasa ikintu cy'umuntu nyine kiba icy'umuntu. Nk'ibihangano byanjye, tuvuge urugero, ndumva ngewe ibihangano byanjye byaba ari byiza buri wese abyumvishe uko ashaka, bikitwa ibyanjye ariko gusa. Yego, niko mbyumva. Yabyishyura atabyishyura, ibyo ni ibye. Ariko nanone uko umeze siko abandi bameze. Undi ashobora kuvuga ati: "Igihangano cyanjye no kumenya ko gihari gusa wabimenye kandi." Yego. Zana hano, zana hano. Ariko rero bo abantu bagira ibintu bitandukanye nyine, niyo mpamvu mvuga nti ntabwo itegeko ryo gutegeka byakagiyeho, ubu byakagiye kuvuga bati: "Abahanzi, wenda turumva twajya dukoresha ibihangano byanyu tutabishyuye, uwo ushaka ko tumwishyura tukareba twamwishyura cyangwa tutamwishyura." Yego, tukareba twamwishyura tukabikoresha, cyangwa tukamwihorera ntitubikoreshe, natwe ntitumwishyure. Ariko ntibavuge ngo bitegetswe. Yego, itegeko nyine ni gutegeka. Ntabwo ari ukuvuga ngo bishoboka ko, oya, bitegetswe ko. Yego. Hanyuma The Blues, ese ujya ukora ibitaramo mu tubari gusa cyangwa hari n'ahandi hantu ujya? Ubikora yenda uretse mu tubari no mu mahoteli. Njya ndirimbira abantu mu bukwe, mu ma anniversaire yabo, yego, no mu bindi birori bindi ushobora kugira. Urebye ndabikora, yego. Hanyuma iyo umuntu aramutse agukeneye kugira ngo ujye kumususurukiriza ibirori, yakubona gute? Bon, yambona kuri WhatsApp, akanyandikira kuri nimero ya 078 078 25 25 11 11 041. 041. Yego. Ikindi, Telefone cyangwa se akanyandikira kuri Instagram. Iyo telefone ya WhatsApp ntanze ntabwo ihamagarwa, yego. Urebye ni ibyo ngibyo. Ni bwo buryo umuntu yakubonamo? Nta buryo umuntu yabona nimero yawe ngo aguhamagare? Kuguhamagara byo ntibyemewe? Kumpamagara, bon, yo kumpamagara 078 25 078 25 89 89 2 2 96. 96. Okay, Instagram yo nayivuze, ni Kibamba the Blues, ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga nkoresha Kibamba the Blues, ariko Instagram yo wayinyandikiraho, yego. Ubwo rero nizera ko abantu mukunda ukuntu ndirimba, cyane cyane n'ukuntu ncuranga. Hari aho muhejwe naho ntibazababeshye, ntabwo nkorera amafaranga. Ibi bintu mbikora bikunze, yego. Amafaranga azana motivation. Amafaranga ushobora kureba uti: "Se uyu muntu Ndamugirana." Ndabizi muzayampa amafaranga, ariko ntabwo ariyo nzaba nabasabye. Yes, ndabizi amafaranga bazayampa, barayampa, ariko ntabwo ariyo mba nabasabye yewe. Aha Kibamba rero, reka tugushimire kandi ducumbikishirize ikiganiro ahangaha. Burya ngo ryoha asubiyemo, ngo nta n'ikiryoha nk'amagambo, yewe nta n'igisangirwa nk'amagambo. Reka tugushimire, ariko ndumva utagenda gutyo nk'umuhanzi, duha agashimwe gacumi. Ese barimbira akaririmbo k'uno muhanzi? Ndagakunda kandi ngiye gukoresha igihano cye. Ariko ushaka nta kibazo, ariko Ntamusabye uburenganzira. Umutubwiye nta kibazo Yitwa Nkurunziza François. Nkurunziza François. Turamwemera, nizera ko nawe atakanga ko nkaririmba. Nabyanga ubwo, ariko nizera ko nawe ameze nkanjye. Nagiye urugamba rushyushye, mama wambyaye muteye agahinda, nsiga ababyeyi ntabishaka, data wambyaye ngo nteze gutsinda. Nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kureba, nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kureba. Imyaka yansize nyireba, yaherekeje urungano rwanjye, igihe kimaze amatsiko, nyamara se mbaza ngeza he?